Agaciro umusirikare w'u Rwanda, w'igihugu cy'u Rwanda, abasirikare aho muri, iyo mubyuka mukajya kwica abantu mu masefu b'Abanyarwanda, ariko wowe ubizi ko nibakurasira akabodarugo, umuryango wawe utemewe no kuvuga ko wapfuye, utemewe gushyingurwa mu cyubahiro, ahubwo warangiza ugashyira pisita ahangaha n'akanyundo, ukaza ukajya guhiga Badira, mukamwica Umunyarwanda mugenzi wawe muvuga rumwe. Ubundi waba uzi icyo kuba umusirikare ari cyo? Byo nibaze ko nta musivire w'amaherena guturuka aha kugera aha ku zuru nahe wagira ngo ni ingurube y'inzungu ushobora guhagarara ngo yihandagaze ngo agire inama umusirikare. Umusirikare aba afite umutima ukomeye. Ngo abasirikare ngo bacu ngo bari kugwa ngo muri Kongo, ngo ababyeyi babo ngo bakabura ngo uko babashyingura, ngo bakabacecekesha, ngo ntiba chérie. Ko mperuka uri umupfubuzi, iby'umuziki byakunaniye kubera kurya utabara, ibya politiki y'u Rwanda byo wabimenye ute? Wabijemo ute? Hi, mumeze neza? Nanjye meze neza. Ku bakunda Labert ndetse mudaherukaga kumubona kuri Labert TV Show, iyi video impamvu nshyizemo ijambo Labert TV Show ni uko ndibishyire kuri YouTube. Nijoro naraye mbonye live, cyangwa se naraye natendinze live yakozwe n'uwahoze afite label bita guki, ntabwo mbizi, ariko yitwa Badlama. Yahoze afasha, afite inzu ibishinzwe inyungu z'abahanzi, sinzi ukuntu babivuga. Yari afite label yari irimo ba Marina n'abandi n'abandi. Badrama rero ni muntu ki? Badrama ubundi ni umusore byacangiye iyo ibwotamasimbi, yabanje gukundana n'umukecuru. Uwo mukecuru muramubona nyine hano kuri screen. Amaze gukundana n'umukecuru, umukecuru amutamo udufaranga, akajya amutamo udufaranga. Badrama araza ashinga label. Nyuma we n'umukecuru biba isupu. Bimaze kuba isupu, Badrama hano kubera ko ahavaga udufaranga hari hahagaze, noneho Badrama akajya, urumva byatangiye kwanga ibya label ye hano i Kigali, akajya agenda nyine yongeramo udufaranga duke duke, n'utwo yari afite natwo turashira. Birangira studio yayigurishije n'ibyuma, agenda agurisha kimwe ku kindi, kimwe ku kindi, arakena. Gukena bibaho, aranananuka, anarwara depression. Murabizi ko hari n'igihe mwigeze kumubona kuri live ari kurira, murabyibuka. Ariko Badrama yarengereye. Ejo bundi nagiye kubona mbona apostinze abwira M23 Rebels ngo intambara yabananiye, ngo kubera ko badashoboye niba badashoboye ibiganiro, gukora ibiganiro cyangwa se kunyura mu nzira ya demokarasi, rero ngo amasasu ntacyo avuze. Okay, abivuga izo nuza twarazirebye, twumva nta bikaze, twumva nta bintu birenze nyine, wenda yatangaga ibitekerezo bye. Ariko nijoro nagiye kubona mbona ubwo afite amaherena ahantu hose, ameze ngiye kuvuga ngo nk'ifirizone. Nari muhaye agaciro adafite, ameze nk'urugurube rumaze kwigaragura mu mayezi, niba ari amayezi. Aba yatatse FPR Inkotanyi, RDF na Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Yeruye izo video. Iyo video ngira ngo ninjya kweditinga ndayibanzaho ya none. Badrama kubera inzara n'ubukene, turabizi pe, ni inzara ikuvugisha, turabizi. Abo wenda ukorera bakwishyuye, banagutegeka ibyo ujya kuvuga, uraza uravuga, utangira kugaragaza buryo ki Inkotanyi zimena amaraso, ubu utangira kuvuga abafunzwe. Ese ubundi abo bafunzwe muba muvuga, bafunzwe ntacyo bazira? Bafunzwe ntacyo bazira. Noneho urifata ugira inama abasirikare muri rusange, ubwo ni RDF muri rusange, ngo mwe kumva Kagame ari kubashuka, ari kubarwanisha intambara ze. Ubundi waba uzi icyo kuba umusirikare ari cyo? Byo nibaze ko nta musivire w'amaherena guturuka aha kugera aha ku zuru nahe wagira ngo ni ingurube y'inzungu ushobora guhagarara ngo yihandagaze ngo agire inama umusirikare. Umusirikare aba afite umutima ukomeye. Ngo abasirikare ngo bacu ngo bari kugwa ngo muri Kongo, ngo ababyeyi babo ngo bakabura ngo uko babashyingura, ngo bakabacecekesha, ngo ntiba chérie. Ko mperuka uri umupfubuzi. Iby'umuziki byakunaniye kubera kurya utabara, ibya politiki y'u Rwanda byo wabimenye ute? Wabijemo ute? Noneho iyo umuntu ari kuvuga yishyuwe, iyo umuntu ari kuvuga ubona nyine ko ari indamu arimo arakorera, bro, aranasara. Njyewe nagiye kubona nkajya mbona ari gukanura, ameze nk'aho yanyweye nk'ibiyobyabwenge, ariyo bazita bya biyobyabwenge babyita yanyweye dunda ubwonko. Yarameze nk'uwanyweye dunda ubwonko, yasaze. Rero hari ikintu kimwe nakumenyeshaga: abantu benshi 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 mwasinze umurengwe w'amahoro, muba mwumva hari mufite inyota y'amaraso, mukeneye nko kubona Abanyarwanda bacikamo ibice nka mbere, mukeneye kubona abantu ubwoko bumwe bwica ubundi, ngira ngo murabikumbuye, ntabwo bizigera bibahira. Uyu nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse n'Inkotanyi zose muri rusange, akazi zakoze baso akazi zakoze katabaye baso, ba nyoko, bene so, bene nyoko, ba nyoko wanyu na ba nyokorome n'ibindi n'ibindi n'ibindi, sibyo? Abazi ibigwi by'Inkotanyi barabizi. None se ubundi uri kuvuga ngo Inkotanyi, ngo na FPR, ngo ni Interahamwe, ngo ntimubakunda, nibaveho ujyeho, abo muteganya kutuzanira ni bande? Ni bande? Abo mushaka kutuzanira ni bande? Ariko mwagiye munyurwa niki Kagame atabakoreye? Niki Inkotanyi zitabakoreye? Ngo Inkotanyi zirica, nta ribika, twemere ko zica. Hanyuma se izo ngoma zindi mukeza zahoze ari kera zishe abangana iki? Igihugu ntizari zacyoretse imigezi yose itembamo amaraso? Nibyo muba mukumbuye, nibyo muba mwumva mushaka, ntabwo muzabigeraho. Badrama, nta nubwo navuga ngo hari ikindi kikuvugisha, ni inzara, ufite depression y'ubukene. Kandi abantu bose iyo baje gufungura ama label, ubundi iyo ufunguye label, bro, y'umuziki udafite ikofi rifatika urasara, kuko umuhanzi aguhenda ubwenge, ukamusohora, ukamushyira muri label yawe, ugasohora ibihangano bye, akamenyekana, agahita agukubita uw'inyuma iyo uri sebuja w'ikigoryi. Label zahiye ni nyinshi, n'izigishya ni nyinshi, n'izizashya ni nyinshi, kubera mubijyamo nta mibare mufite, murya mutabara. Warangiza iyo abantu bose bamaze gukena, mumaze gucanga, kuki mutunga intoki Inkotanyi? Umuntu wese ushonje, umuntu wese ushonje avuga nabi Inkotanyi. Kandi nanjye reka nenge leta, kuko hano yarajenjetse, yarajenjetse. Badura azaca hariya avuge iceceke, Bosco Empire ajye hariya avuge muceceke. Bro, impinja, no hari indi miserebanya nayo njya mbona ibi Bugande, nayo ivuge muceceke. Ibi bintu mukomeza kujenjeka, mujenjeka, mujenjeka, bizagera igihe bikure bivemo ikintu kinini kinini, guhagarika no guhosha bizabagora. Muravuga ngo Inkotanyi zirica, bro, mujye mushimira Imana. Ubundi ngewe nta ye baba we, nta na post n'imwe ngira. Mbaye wenda nshinzwe, mfite nk'ikintu cya danger gifatika, mwese naba naramamazemo indimi. Uzi iyo nza kuba ari njye ubayoboye, mba narabishe, narabamaze, nabamara. Ariko Mana arabareba akabagirira impuhwe, arareba akavuga ati ni inzara mufite, akabahereza. Arabareba akabona mwarasaze, byarabacanze, akabahereza. Njye nabamara asoni. Muri kurwanya ubona ubutegetsi buriho ngo mushyireho ubuhe bundi? Erega nta nubwo buzanahoraho, nimurindire n'ubundi buzaza. Ariko menye muba mukeneye guca Abanyarwandamo ibice bice, menye muba mukeneye imeneka ry'amaraso, muba murikumbuye, menye mukeneye ko hongera gushyirwaho amategeko 10 y'Abahutu, harya ni aya Parimehutu. Abantu ujya kumva ukumva umuntu w'umugore w'amabere agera mu gatuza, wabyaye, wabyaye, bro, ari kuvuga ukuntu nta Munyarwanda utarisha undi. And yet leta ibyo bintu ikabireba igaceceka. Murimo murajenjeka, hakenewe gufatwa izindi ngamba. Ndaje ndabashyiraho video, man, ya Badrama. Iyi yanjye nirangira ndabashyiraho n'iya Badrama, ndayifatanya n'iyi ngiyi. Murabibona hano, abari bubirebere kuri YouTube niho muri bubisange. Laurent Nkunda yabaye Laurent Nkunda, afunzwe ntacyo azira. Abo bose muba muvuga bafunzwe, bafunzwe ntacyo bazira. Iyo muvuga ngo abana ngo bapfira mu ntambara, iyihe ntambara u Rwanda ruri kurwana? Ruri kurwana iyihe ntambara? Ahubwo ko rwakarwanya intambara y'abantu nkamwe, bakabaca indimi, bakajya bacatura, mukavuga ngo bwe bwe bwe, mukajya mubura uko muvuga. Waraje uru Rwanda uri gusebya, urushoramo imari, nabyita imari, ushinga REB iragushyana. Ni ukubera imibare mike. Ntabwo iyo erega iyo urongora umukecuru, iyo uryamana n'umukecuru, hari ukuntu agenda agukubitamo umuzi, agukubitamo umuzi, cyane cyane bino bicecuru by'ibizungu, ukisanga nawe wabaye nk'ikigoryi. Shyira FPR n'Inkotanyi hasi, shyira perezida. Noneho perezida wacu wo kirabirarura wasenenewe, ndacyagukomereza ko musa.